Kristo akuzwe bavandimwe ku wa mbere tariki ya cyenda z'ukwezi kwa munani duhimbaza mutagatifu Teresa Benedicta w'umusaraba ari witwaga Edith Stein yari umubikira ngo mubamonaki wihaye Imana ariko akomokaga mu muryango w'Abayahudi noneho ari umuhanga wize filozofiya ari yigisha agatanga ibiganiro hirya no hino ariko ageze ku myaka 42 umuhamagaro wo kwiha Imana umuzamo injira mu muryango w'ibihaye Imana ariko nk'umuyahudi yaje kwicwa muri genocide yakorewe abayahudi ku itariki ya 9 z'ukwa 8 mu 1942 ya Pierre Auschwitz yaje rero kugirwa umutagatifu na Papa Yohani Paulo wa kabiri cya 10 itariki ya 10 mwezi ukwezi kwa 10 1998 noneho amushya rero mu batagatifu barinda uburayi hamwe na mutagatifu Benedigito na Cyril na Methode ndetse na mutagatifu Brigitta na Katerina w'Isiyeni abo bose bari mu batagatifu barinda umugabane w'uburayi mutagatifu Edith Stein no mutagatifu uzwi cyane kubera inyota yari afitiye Imana ariko no gukunda umusaraba ikintu gikomeye cyane nuko ntihagaragaje ko umuyahudi wemeye Yesu Kristo ari we uba ugeze kukwemera nyako kandi ko wabaye nk'uwinjiye mu mugabane wabo nk'abayahudi Imana yabageneye kandi rwo mutagatifu rero amasomo tuzirikana uno munsi ryambere ni mu gitabo cy'isubiramategeko ku mutwe wa 10 cyangwa ku mutwe wa 2 naho Zaburi 127 iratubwira ngo singize Imana Yerusalemu noneho himbaza izina ryayo mu gihe ivanjiri ya Matayo 17 ukwena kweza ku 27 itubwira nyagasani Yesu Kristo abwira abigishwa be ko agiye kubabara akicwa ariko ndigarukiraho ikatujyana no kumenya Yesu Kristo wari we ihereye kukuba ari gusabwa umusoro wo urusengero umusengero umusoro w'ingoro y'Imana umuryango w'Imana tumwe tubigarukiye ku gitabo cy'ivugurura amategeko umuryango w'Imana urigomba ugiye kwinjira mu gihugu cy'isezerano giranguje mu gihugu cy'isezerano ugomba kubanza kugira kuvugura amategeko bakongera bakayasubiramo kuko aho bagiye kujya ibishuko n'ibigeragezo bizaba byinshi bitewe nyine nuko bazahugiye kujya mu yandi mahanga afite ibigirwamana bindi binyuranye mu mategeko rero bari guhabwa harimo gukunda Imana yonyine mbere ya byose usomira isomo ashora kubaza tese ko bagumya kuvanga Imana yabisumba izindi mana umuyahudi ubwo yabyumvaga ati nukuvuga ko nabo bagiye bagenda basobanura uko ibihe bigenda bisimburana bemera ko bafite Imana yabo bakumva kandi nabo bafite izabo bakongeraho gusa ko Imana yabo isumbye izo mana zandi mahanga noneho nyagasendi wo kubabwira ati nimuramuka munkunze n'umutima n'ubwenge bwanyu nuko muri kose bizabafasha no kugera mu gihugu cy'isezerano kandi mugire umugisha gukunda Imana no kuyubaha biha umugisha abiyemeje kwinjira muri iyo nzira ikindi rero nyagasani yeza ababwira nako nyagasani Imana abwira umuryango wa Isirayeli no kubabwira ati ikizatuma mugomba kubaha abandi nukwibutsa ko namwe ubwanyu mwari impunzi mwari mwabaye abasuhuke mu gihugu cya Misiri none mbyusira mu gihugu cy'isezerano nyabune mujye mwubaha abandi basuhuke aho bari hose kugira ngo imvugo uyu munsi irumvikana cyane niba waraciye mu kintu gikomeye mu kintu kibi cy'ubuzima ahangaha bari kuvuga ubuhunzi ariko bashobora kuvuga n'imfungwa bishobora kuvuga n'ubukene mu nzira y'ubutindi bishobora kubana n'ikintu cyose waciyemo none ukabona undi muntu ari kukinyuramo
wagombye kwibusa uti nange yo ntagira Imana ngo mfashe mu gihe cyangwa kiriya mba meze nka kana kangahari. Noneho bigatuma ngo ukunda abo bantu bari mu bintu bikomeye, bari mu byago, bari mu bibazo. Umunyarwanda baratubwira ngo urenze impinga yibagirwa icyamwirukansaga. Nibyo dukunze kubona abantu baca mu bintu ariko yamara kwambuka ibyo bintu byari bikomeye anyuragamo ntanibuke ko yahanyuse, ahubwo yabona n'abandi bari muri ibyo bintu ukabona rwose anabasuzuguye. Bijya binyibutsa hamwe n'amihugu by'i Burayi, abantu bahunga bagerayo bakabashyira mu bigo by'impunzi, noneho bakabaha n'imyenda ibaranga n'ibikweto bibaranga. None uwamaze kubavamo kandi nawe yaraciye aho ngaho yabona nko umujyi ati ati bari abantu n'impunzi, wese ntiwahanyuze. Oya, nyine ntabwo abayifuza ko binamenyekana. Nibyo bikunze kubaho, abantu benshi baba baraciye mu bintu biremereye cyangwa baravuye nko mu butindi, bamwe bita inkirabuheri, yamara kubona amaze kugera ahakomeye akaba yakwirenza abantu bose bazi ko yaciye muri izo nzira kugira ngo batagira hamenya ko yigeze aba umuntu w'umukene. Imana yari kutubwira ngo nyabune, ibuka aho waruri, bitume wubaha abandi, bitume wubaha abakene, bitume wubaha impfubyi, bitume wubaha n'abapfakazi, kuko Imana ngo ibarebera kandi kabiri hafi yabo cyane. Ni ugutinya Uhoraho rero, utinya Uhoraho iyo wubashye aho Imana yagushyize iruhande, uba uri gutinya Uhoraho. Ayo mategeko rero murabona ko ari gutegura ayo mu isezerano rishya, aho Yesu azatubwira ati ntabwo ari Isirayeli yonyine, ahubwo mugomba gukunda umuntu uwo ari we wese uje muri iyi si cyangwa muhuriye muri ubu buzima. Urukundo rero rwatumye Yesu Kristo agenda agera no ku musaraba, kuko urukundo burya ni uguterera umusozi. Gukunda ni ukwikuraho intwaro zose z'isi ukagendana intwaro y'umutima wonyine, umutima ugomba gufungurira abantu bose. Akenshi rero abantu ntabwo babyakira kuri ubwo buryo, niyo mpamvu nayasa na Yesu Kristo muri Evangeli uno munsi atubwira ukuntu yagombye kubabara kugera no ku musaraba kugira ngo agaragaze urwo rukundo adufitiye. Cyakora ngo amaze kubivuga babigishwa barababaye cyane, ariko babageze aho bagomba kuba, aho basoresha, aho basaba umusoro w'umutwe, uriya musoro bitaga wari nk'umusoro w'umutwe. Umuyahudi wese wize ku myaka 16 yagomba kuwutanga, ukaba ari umusoro nyine w'ingoro y'Imana. Noneho babaza abigishwa bati ese umwigisha wanyu yatanga umusoro? Petero ati arawutanga nyine. Ariko Yesu barabyumvise aramubaza ati ese abami b'iyi si, abagenga b'iyi si, imisoro bayihabwa na bande? Bayihabwa n'abana babo cyangwa bayihabwa n'abana ba rubanda? Petero ati bayihabwa n'abana ba rubanda. Icyo ni ikibazo. Ubundi mu bihugu byubahiriza nyine umusoro, buri wese arawutanga no kugera no kuri minisitiri na perezida wa repubulika, bose bagomba gutanga umusoro w'igihugu. Ariko mu mico imwe n'imwe aravuga atangana n'abana b'abategetsi bo ntibashobora gutanga umusoro. Yesu rero harana ashaka kutugeza, niba abana b'abategetsi b'abami bo muri iyi si badatanga umusoro ahubwo bawuhabwa na rubanda, Yesu nk'umwana w'Imana ntiyagombaga gutanga umusoro w'ingoro ya se? Nta n'icyo yagombaga guha abahereza bitambo kubera ko nawe ari umwana nyine wa se? Ibintu byiza cyane. Mu bwigenge bw'umwana w'Imana nka Yesu nta kintu yagombaga gutanga ku ngoro y'Imana, kuko ahubwo abandi nibo bakagombye gutanga uwo musoro bawutanga ku ngoro y'Imana, kuko we nyine ni ingoro ya se. N'abakoramo navuga nti n'abakozi ba se. Ariko aravuga ati ntabwo bazi uwo ndiwe,
niyo mpamvu bari kunsaba umusoro. Noneho kugira ngo tutaba ngo tubateze ikibazo, genda ubumbura umunwa w'ifi urasanga nk'ibiceri utangiye umusoro wawe utangiye n'uwanjye. Kuvuga ngo uburyo ari igitangaza cy'umusoro uturutse mu ifi cyerekana ko Yesu atagombye kujya gukorera amafaranga kugira ngo abone umusoro atanga. Oya, n'ubundi ni impano y'Imana iturutse mu kiremwa cy'Imana, nibyo niho ahereye atanga nyine uwo musoro w'ingoro y'Imana. Ariko mu by'ukuri we na Petero nta mbaraga babishyizemo kugira ngo babone wa musoro. N'Imana, n'ubuntu bw'Imana nyine bubahaye uwo musoro. Biratwumvisha rero ikintu cyiza gishimishije, ko niba turi abana b'Imana, tukaba tuzi ko turi abana b'Imana koko, hari ubwigenge tugomba kugira imbere y'amategeko y'iyi si. Hari ubwisanzure tugomba kugira n'uburyo tugomba kwibamo nk'abana bigenga, kuvuga ngo ubuzima bwacu tukumva ko tubohoye kuko turi abana b'Imana. Cyakora ibi by'imisoro n'ibindi tukagomba kubitanga kubera ko bifitiye nyine akamaro ubuzima bwacu bwa buri munsi, ariko ukabutanga wumva utawiziritseho, waba ukuvuga uti ndi umwana w'Imana, ndi muri uyu muryango, ubundi ndigenga. Icyakora umuryango kubera ko no gutera imbere ndagomba nanjye kuwushyigikira. Dushimira Imana yari yaduhaye amategeko yayo meza y'urukundo. Dushimira Imana iduha abatagatifu bakurikiza ivanjiri nka mutagatifu Edelstein. Tunashimira Imana cyane idusaba kwigenga no kumenya ko nk'abantu twabohowe ku mategeko y'iyi si, tugengwa n'itegeko ry'urukundo rikomoka ku Mana yonyine. Imana ibaha umugisha.